gukomeza nundi turacyari kumwe na president wa Rayon Sport tugenda tuganira ariko mbere yaho birumvikana Beka iracyari banki iyoboye ku ruhando rw'amabanki hano mu Rwanda aho no service zose bazikwegereje biciye ku agent bari hirya no mu gihugu guhabwa service ko ugende twajinaga mu kandi ntuzibagirwe guhabwa inyemeza abuguzi nyuma service yose uhawe n'abagent. Nyuma hano turi kumwe na Divayi Ikosora abo bakuzaniye rero ikinyobwa cyiza cyane cy'ikosora kiri muri kanete cyangwa se mu mukebe urabasanga hirya no hino nk'Inyanza ni kwa David mu muryango wa 22 cyangwa 32 arebana na Sako hanyuma ku Kicukiro ni Gahanga kwa Gadi w'umureyo hanyuma Igihara ni kwa Mugabo hano hafi yo kwishusho Kayonza ni kwa Mbabazi munsi wa polisi korera hanyuma ku Murindi ni ari kwa Mama Grace ruguru y'isoko ushatse kwirangura ushobora kugana mu nyubako y'Inkunda Mahoro arebana na Wasac cyangwa se ukabahamagara kuri 0788 iyi ni Divayi Ikosora. Hanyuma duhari mu mwanya noneho abakunzi bacu bagize icyo babaza president wa Rayon Sport bitsa ko bashaka kudukurikirana turi kuri live kuri Instagram yacu ariyo Radio Rwanda 5 ubwo naho wadukurikirana aho uri hose kwisi atsegera ngo hari ibibazo byinshi cyane kwenda twatangira kumubaza mu bikiya twihuse. Hanyuma yo yitwa Wacu Zone Riega aravuga ati ikibazo nabaza president wacu ko mbona abakinnyi bari bashoboye b'abanyarwanda yabatanze muri mukeba akaba yigurira abanyamahanga ase twebwe ryategeko ry'abanyamahanga ntirizatugonga uyu mwaka ikindi ari niyo nzima ikibazo cye na Maxime n'abandi bakinnyi bataka imishahara bigeze murakoze. Reka mbere kwicyo cyanyuma ku kibazo cy'imishahara Rayon Sport ifite kirarane kimwe cy'umushahara ku bakozi bayo bose kwezi kwa gatatu batarahembwa icyo rero turimo gushaka ko gikemurwa kandi mu minsi ya vuba twizera yuko bizagenda neza bivuga yuko rero ari Maxime ndetse n'abandi bakozi mu minsi ya vuba rwose ndabashishikariza yuko bakwihangana gusa ariko bakabona bazabona umushahara wabo ku kijyanye rero n'abakinnyi tugura wenda ubwo wabajije ntazi aba twaguze uko bameze nuko bangana ariko ntabwo twaguze abanyamahanga gusa kuko ndumva mu banyamahanga tumaze kugura ni Matatu Manase ni Arsene ndetse na Alexis nibo banyamahanga bakakanye twamaze kugura ariko Rayon Sport imaze kugura n'abandi bakinnyi benshi kandi b'abanyarwanda twizera yuko rero umubare wa batatu uteganywa muri shampiyona utazatugonga kuko twizere ko abanyamahanga tuzagiye uko tubamanaginga. Uhita ubijyanisha n'icyamuhagiriye ejo n'ejo bundi byo bivuga ko uwari umukinnyi wa Rayon Sport yewe ngo n'abana zijishe kuri contract muzatangira tariki ya 1 z'ukwa 8 akoni tuba twamenye president Muhagiri koko bidasubirwaho n'umukinnyi wa Rayon Sport niba ari we arabura iki kugira ngo bitangazwe ku mugaragaro. Ikibura nuko Rayon Sport isigaye ifite gahunda y'uburyo itangaza ibintu byayo tuzagira uko tuzabitangaza rero igihe nikigera ariko nahamya yuko Muhagiri Hakizimana nimero 10 mwiza muri iki gihugu mu banyarwanda dufite agomba kuzaba mu equipe nziza cyo nagihamya. Umukinnyi mwiza nimero 10 mu equipe nziza Rayon Sport ibyo president bihamya aravuga ko bisa nkaho byarangiye rwose muzabitangaza ryari rero. Igihe tuzabitangariza cyo kirahari hari n'uburyo bizakorwa icyo nashishikariza aba Rayon Sport nuko bagira uruhare muri iyo nimero 10 dushaka bakagira uruhare rufatika rwo kugira ngo aboneke mu mabara yacu byacu byose bisa nk'ibyarangiye abanteze amatwi babareyo nababwiye ngo banyarukire kuri ka kanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 8 amazero 3 urwego buri wese ashyiraho akantu kose gashoboka maze uriya mukinnyi twamaze kumvikana hafi ibintu byose tumwinjize mu equipe yacu ndabashishikariza rero ko baca hariya bagatanga ako kantu ubundi ibya Muhagiri bakazabimbaza kandi ni imwe muri recruitment twifuza yuko twizeye yuko izaba ari recruitment nziza muzo dukoze muri uyu mwaka mu rwego muri factory nyinshi ari factory mu kibuga n'umukinnyi mwiza factory ya experience afite experience nini
ariko na facteur ya public, abafana abakunzi ba Rayon Sport kumva yuko noneho bafite equipe igiye gukompeta, nabyo twabirebyeho. So Muhajiri navuga yuko umukinnyi mwiza azaba mu equipe nziza nk'uko nkunda kubivuga. Umwaka umwe kuri Muhajiri kuri ariya mafaranga yose avugwa agera kuri miliyoni 13, hari abari benshi mu batwandikiye bavuga ko cyaba ari igihombo kuri Rayon Sport. Ntabwo ari igihombo. Iyo umuntu arebye igihombo ni kwa kundi umuntu abona umukinnyi gusa nk'uko akina mu kibuga, ariko Muhajiri umunsi tuzamwerekana nibiba ngombwa tukajya kumwerekana, dushobora kuzatanga nka jezi zizahita zigaruza ayo mafaranga uwo munsi bakarara baziguze kandi bigakunda. So ku kijyanye n'amafaranga financially ntabwo njya nkunda gukora ibintu ngo bihombe. Twabitekerejeho hari amafaranga nta kintu dutwaye, tuzi neza yuko ahubwo buri mureya kandi handi navugaga ubundi azitegura igihe tuzajya kumumurika, kuko nkeka yuko bizaba ari kimwe mu bizagaruza ayo mafaranga. Hanyuma President ngira ngo tukiri mu bijyanye n'abakinnyi bamaze kwinjira muri equipe ya Rayon Sport, ibya Manase Mutatu Mbendi n'umusore w'umukongomani avuye muri equipe ya Gasogi, kugeza ku munsi w'ejo equipe yavuyemo ubuyobozi bwa Gasogi bwavuze ko igihe mwari mwahanye cyo kuba mwamaze kwishyura uyu mukinnyi cyarangiye, ngo byari ku munsi w'ejo ku isaha 6 ndetse n'umuyobozi wa Gasogi yarabitangaje, wumva no mu mvugo y'agahinda. Ibya Manase byo bimeze gute? Ese hari ibirarane mwari musigayemo kugira ngo uyu mukinnyi yemerwe n'amategeko muri Rayon Sport? Ntabwo ndimo gusobanukirwa ni ibirarane tuberemo Gasogi cyangwa ni ibirarane tuberemo Manase. Ubuyobozi bwa Gasogi buvuga ko ari ibya Gasogi. Nibyo Gasogi tuyisigayemo amafaranga ajya kuri miliyoni 80,000 tugomba kuyishyura uko twabyumvikanye. So ibabara rwose agahinda umunsi w'ejo, kandi umva birimo gukorwa ku buryo ki bitunganywa. Icyo nabwira mu nshuti wanjye mugenzi wanjye Perezida wa Gasogi, yiterwa agahinda na miliyoni 1 ntabwo ari amafaranga menshi yabura muri iki gihugu cyangwa muri Rayon Sport. Ikinsekeje ni icyo nyine yuko yababwiye nk'abanyamakuru na nyir'ubwite ataramubwira n'uwo munsi utararangira. Anyway, buri wese agira uko managinga ibintu bye, hari igihe umuntu yishimira ko ibintu byose bijya hanze cyangwa mu itangazamakuru, ariko rwose Kenisi ni umuntu tuzi yuko atakumva ko miliyoni 1 yayamburwa na Rayon Sport tumusigayemo. Namuhihumure yuko rwose nahumure yuko ayo mafaranga yahabwa mitanenze ni weekend numva ababishinzwe baba barimo kubikora. Pepi Gebeti, turashimira Perezida uburyo Rayon Sport ari kugerageza kwishyira ku murongo mwiza, mutubarize kubijyanye n'abaterankunga yanabyanditse, ariko tubibaza uko biri. Hambere hanagaragaye umwenda tayari wanditseho Bralirwa, mwamaze igihe mukora na Skol ingane ebyiri, twavuga z'abakeba hano mu Rwanda. Ibintu bihagaze gute uhitwe unakijyanira rimwe n'icy'abaterankunga bari kubazaho byinshi n'abarero? Reka mpere kuri cya Bralirwa. Nta biganiro na bimwe twajyanye na Bralirwa. Ni na jezi mwabonye yatambutse ntabwo ari ya Rayon Sport, ndetse ndumva twabitanze n'amakuru kuri Twitter yacu. Ku kijyanye na Skol yabaye umufatanyabikorwa wa Rayon Sport, twamushimiye ibyiza yadukoreye, tumusaba kugira ibindi akora bijyanye n'igihe turimo. Ntabwo birashoboka yuko rero dushobora gutandukana, ndetse nanavuga yuko amahirwe menshi ariho biganisha, kubera yuko nyine hari bitarubahirijwe muri contrat kubera ku ruhande rwa Skol, ndetse hari n'ibyo tutumvikanaho imikoranire ndetse no kuvugurura amasezerano. Navuga yuko rero kuri njyewe intambwe isigaye niyo ku ruhande rwa Skol nitayitera, ubwo abantu bazatera intambwe zo gutandukana. Ku bandi iyo bagomba gutera niyihe Skol? Hari byinshi twaganiriye nabo, twabasabye. Icya mbere ni respect bagomba guha equipe ya Rayon Sport. Icya kabiri ni ukubahiriza amasezerano bagiranye na Rayon Sport mu mpande nyinshi, ariko izo tugarukaho cyane nibyo bari baremeye ko bazaba bakoze muri ayo masezerano.
bitarakorwa, hakaniyongeraho pati y'amafaranga tutabonye ajyanye niyo twagomba kuba twarahawe muri sezo ya 2019. Angana iki President? Bo imibare yo aka kandi ndumva atari ngombwa ko twayijyamo, ariko hari amafaranga duhamya yuko Skol itishyuye Rayon Sport kuri sezo ishize. Ibyo rero hamwe n'ibyo byose hakaniyongeraho ikintu kinini cy'uko twasabye Skol yuko hari ibyo yakongeraho mu byo ituwe sponsoringa kuri Rayon Sport, kandi ibyo byateganywaga n'amasezerano dufitanye. N'ubundi ntabwo ari ikintu twazanye kivuye mu ijuru, byateganywaga n'amasezerano dufitanye, ndetse bikanateganywa na MOU twasinyanye na Skol tariki 25 z'ukwezi kwa karindwi 2019 tumaze kujya ku buyobozi. Ibyo byose rero niyo ntambwe nsaba Skol yuko yatera kugira ngo hakomeze iyo mikoranire, kandi hakaba niyo respect nyine ndimo kuvuga, aho biba bitangaje kubona umuyobozi w'ikigo nka kiriya twakagombye kuba twubaha ajya ku maradiyo agatuka ubuyobozi bw'indi equipe bw'umuparteneri we n'ibindi bijyanye nabyo. Iyo respect rero nayo ni ngombwa. Buriya abanyarwanda hari umurongo twihaye, iyo tuvuze agaciro, iyo tuvuze kwigira, n'ibyo byose tuba tuvuga. Niyo umuntu yakuzanira ibya mirenge ku ntenya ariko ntaguha agaciro cyangwa ntaguha icyubahiro, akenshi ntabwo bikunda. So ibyo byose rero twabisabye Skol mu nyandiko, dutegereje kwitera iyo ntambwe ikagira ikibivugaho. Iyo mu tutagize ikibivugaho nka Skol wenda ikabivamo, ntabwo cyaba ari umukuru mwebwe nka Rayon Sport? Bo icyo wenda wakwita igihombo sinzi icyo ari cyo, gutakaza umuterankunga nk'uri ukomeye. Hari igihe nigeze kuganira n'umuntu ahambwira ngo hari igihe utandukana n'umuntu bigaha amahirwe benshi ku bandi, kandi bifite wenda byiza kurushaho ku byo wari urimo. Ushobora gusufura umwaka umwe, ushobora kunanirwa, ariko ukagera ku byiza biri imbere. Navuga yuko rero niba umufatanyabikorwa atagize uruhare muri recruitment y'abakinnyi, kandi dushaka kugira equipe nziza, ntiyubahiriza inshingano ze muri contract ze ihari, so biba bisaba yuko rero kugira ngo mukomeze iyo mikoranire imeze gutyo, mwahana umwanya buri wese agafata inzira ye, mukagira aho muhanande mahirwe abandi. Kandi ikindi njya mvuga kuri iyi ngingo, abariyo ntitukumve yuko akimwana kazazanwa n'abandi bantu. Akimwana kaza imvura ihise, tugomba kumva ko Rayon Sport ari yacu, tugomba kuyikorera twebwe ubwacu n'amaboko yacu, kurusha uko twakumva yuko hari undi muntu uzaza kubidukorera. Ibyo ni na polisi y'igihugu cyacu. Ntabwo u Rwanda rwakubakwa n'abandi bantu bavuye ahandi. Yego ni byiza kujya abaparteneri, ariko nanone intego, ikintu gikomeye kinini kiba kimwe nuko tugomba kumva ko ari twe ba mbere bo kugira ngo twibake ibintu byacu. Hanyuma uyu nguyu akaba ari uwitwa Fulgence Official, ni kuri Instagram ya Radio Rwanda, muri no kudukurikira live. Kandi ati mutubarize iby'umubano udasanzwe dutangiye kubona arema hagati ya Rayon Sport na APR. Ati ntituri gusobanukirwa neza cyane ko nta n'inyungu nge mbibonamo. Ati abakinnyi bacu bakomeye ko bari kujya muri equipe ya APR. Ati anatubwire ku bya Mugisha Gilbert nawe biri kuvuga ko ngo yabaramaze kumvikana equipe ya APR mwamwe aramaze kumutanga. Ibi ni byo President Fulgence reka mbanze mushimire, ariko naramubwiye yuko nge ntabona ibintu kimwe nawe. Umubano nta n'urwango ruri hagati ya Rayon Sport na APR. Rayon Sport igihe cyose izaharanira gutsinda APR umukino wose bazahura ngo bakine. Yaba umukino wa gicuti, waba umukino wa shampiyona, waba umukino twahujwe cyangwa twagize gute, Rayon Sport ndagira ngo bivuge binumvikane neza, nta mpuhwe tuzagirira APR mu kibuga. Nta nazo, nta na rimwe, nta nubwo bizabaho. Ariko nyuma y'ikibuga, yaba Rayon Sport, yaba APR, yaba Mukura, yaba nde, turi abanyarwanda. Dufite igihugu kimwe, dufite icyerekezo kimwe, dufite umutozo umwe. Ntago rero iyo compatibilité tugira mu kibuga
twayijyana n'inyuma y'ikibuga ari nacyo abantu bagomba gusobanukirwaho. Nyuma y'ikibuga tugomba kubaka umupira w'u Rwanda dufatanyije na APR, dufatanyije n'andi ma equipe, by'umwihariko APR na Rayon Sport niyo nkingi y'umupira w'u Rwanda. Abantu ntibakunda kubyemera ariko niko kuri. Iyo nkingi rero igomba kubaka umupira ufatika kandi mwiza, ariko bitavuze yuko dushobora kugira favor nimwe duha APR mu kibuga. Ababifata muri ubwo buryo rero babyumve neza, haba kuri Rayon Sport haba no kuri APR, na rimwe tuzaha favor APR mu kibuga, ahubwo tuzaharanira kuyitsinda match yose. Ubu mfite agahinda gakomeye kuko yantsinze muri shampiyona, nanitegura yuko ngomba kuyitsinda uko byagenda kose. Yagize amahirwe retour ntiyaba, ariko yiba rwose umujinya twari dufite twari kuyitsinda bya binde bajya bavuga ngo biba 4 cyangwa 5 za 4G na 5G. So icyo navuga kuri icyo ngicyo gusa nuko nyuma y'ikibuga tugomba kumva yuko turi abanyarwanda, dufite igihugu kimwe, tugomba gukorera kimwe, tugomba kugira icyerekezo kimwe, ariko byagera mu kibuga tukumva yuko dushaka amanota 3. Ibyamugisha Mugisha Gilbert nta gahunda afite yo kujya muri APR muri uyu mwaka w'amasezerano dufitanye. Wenda bishobora kuba harabayeho kumushaka, ariko ntabwo byashobotse. Azaba ari umukinnyi wacu muri iyi sezo. Abavandimwe ni benshi ariko Rayon Sport irakunzwe kwikunzwe. Uzi message hano nta nubwo kimwe cya 10 wakirangiza, ariko umuvandimwe hano ati amasezerano ko Rayon Sport yanditse ko iyahagarika tariki 15 z'ukwa gatanu. Ati nibyo haba hari indi barwa mwanditse muyagarura bwana President. Uvuze gutyo sinzi aho bikuye. Tariki 15 sinzi ngo ni ukwezi kwa kangahe, z'ukwezi kwa gatanu nta baruwa twanditse kuri uwo munsi tuyandikiye Skol, ariko hari amabaruwa menshi yandikiwe Skol. Ubwo rero niba hari andi azandikwa nyuma wenda zabaho, ariko tariki 15 z'ukwezi kwa gatanu nta baruwa twandikiye Skol, ahubwo wenda hari iyo tariki icyo nyiziho nuko yari itariki ntarengwa. Yes, twatanze niwe mwari mwatanze mwibara mwadikiye Skol ivuga ko amasezerano agomba kurangira 15. Ntabwo ari cyo byavugaga. Sindi bujye mu byibara yavugaga, ariko ntabwo yavugaga gutyo. Ahubwo twabasabaga kubahiriza ibyo twababwiraga batubahije muri kontra imbere y'iyo tariki. Nyuma uyu nguyu aravuga ati mutwarize President affaire Minerte igeze hehe, ngo ko bivugwa ko ngo baba bagiye gufunga konte za Rayon. Minerte ya Ivan Minerte, sorry nari mwibagiwe. Rayon Sport igira affaire nyinshi. Rimwe na rimwe igihe umuntu akoza affaire ukirukayo. Nibyo koko murabizi ko yari umutoza wacu aza kwirukanwa, ndetse ducibwa amafaranga 35,000 turajurira 14. Muri ibyo 14 tuza kubasha kwishyura 2,000. Duhabwa rero amezi 2 yo kujya tariki 4 z'ukwezi kwa 9 yo kuba twishyura amafaranga asigaye. Ataba ibyo hakazaba ibihano bikurikiranywa na Ferwafa biduhatira kwishyura, ariko komite ya discipline ya Ferwafa yaduhaye amezi 2 yo kujya tariki 4 z'ukwa 9 yo kuba twishyura 12,000 n'imisago bisigaye kuri Ivan Minayeti. Murabona muzamwabishoboye? Ubufatanye ni ngombwa. Umurebe wese aho ari yumve yuko ibyo ni ibibazo twese bitureba, ariko iteka Rayon Sport igira imana yayo, kiragiye rwose niyizera yuko tuzatwabikemuye. Mumbarize President, eze kontra za MK Card, Airtel na Insurance ndetse n'indi banke babona zaramaze iki na banke tubwihangaha? Iri koko abantu benshi barabyoza bakafata nkaho ari esheke byapfuye. President, tuvuga ko ari esheke mwagize muri iki kintu? Ntago navuga yuko ari esheke, navuga yuko ari intangiriro. Hari umuntu uherutse kumbaza ngo ntago yambajije, yabivuze mu byananiye, ngo yatubwiye stade ntiyaboneka. Ukibaza stade yaboneka mu mezi 3 cyangwa mu mwaka umwe, uko yabimeze nkeka yuko no kwisiza byaba bitarangiye. Icyo mbivugiye ni iki, ibintu byose iyo bitangiye bigira intangiriro. Burya habanza ibitekerezo, akabanza kubinoza, hakakurikiraho
kubishyira mu bikorwa. Aka kanya rero icyo navuga nabwira abantu nuko imishinga yacu itabaye sheke nini, nuko twatakaza icyo cyizere, ariko turacyafite byinshi byo gukora, turacyafite byinshi byo kwigaho, turacyafite byinshi byo gukora n'iyo mishinga, cyane cyane ko ari imishinga ya partenariat atari sponsor. No kuvuga ngo buri muri asabwe kugira icyo akora. N'uwo nguwo wanditse iyo message, niba afite imodoka wenda n'urugero, yakagombye kuba mwera kuri ya station twasinyanye na amasezerano. Niba afite ikinyabiziga, yakagombye kuba agurira assurance kuri ya societe d'assurance twagiranye amasezerano. Icyo gihe nibwo bitazaferinga. Ariko niyumva yuko azatera hagati mu ryinyo gusa, ntabwo ari amafaranga bazaduha for free, amafaranga bazaduha kuko twayakoresha. Hanyuma ni byinshi bari kugenda babaza ikibazo cy'imyenda abakinnyi Rayon Sport bafite ahanini recruitment bateganya ko byakemuka ryari. Ikindi ko abakozi aravuga abakinnyi bamaze amezi arenga 3 barashyizwe muri chômage technique. Ubu nta munyenge muteye ko umuntu urengeje amezi 3 aba ari free. Reka mpere ku cyama recruitment zinyuranye twari dufitiye abakinnyi. Navuga yuko inyinshi muri zo zimaze gukemurwa. Navuga ko muri recruitment twari dufitiye abakinnyi byibura nkenye kuri 7 zimaze gukemuka. N'izo 3 zisigaye nazo zizakemuka kandi vuba. Ku kijyanye na chômage technique, dufite ibyo tuganira n'abakozi bacu. Mpamya ko 95% bitazabaca intege kandi tuzakomezanya akazi. Uwo mukunzi wacu rero namwizeza yuko atagira impungenge ngo yumve yuko ikipe yasenyutse nka kwa kundi byari bimaze iminsi bivugwa. Ahubwo ubu namubwira ko ikipe ikomeye kurenza uko abantu babitekereza. Ikindi abantu babajije Derek 250 kuri Instagram aragaruka ku buryo hari amabaruwa agenda yandikwa n'ibice bitandukanye muri Rayon Sport bajya kurega ku nzego zitandukanye. Ibi ngo mwemera ko ari ikibazo cyugarije Rayon Sport, kuki amabaruwa yose mbere yuko agira hajya abanza kujya mu itangazamakuru? Iyo fuite ituruka hehe? Ubwo rero ambajije gutyo mva amabaruwa yandikwa n'abantu banyuranye. Wenda mbajije ibyanjye ubwo nibyo nasubiza, ariko iby'abandi kuba bakwandika niya wayitanze urugero nk'iyo mwandikije umukuru w'igihugu ikajya mu itangazamakuru. Burya nyine imiterere ya siporo habamo ibintu byinshi. Gusa icyiza nuko ibyo tuba twanditse ni ikintu tuba tuzi ko dufitiye igihamya cyangwa se kitagize icyo gitwaye cyangwa ari ukuri. Ariko iyo wandikiye umukuru w'igihugu ukandikira ugakopi inzego zinyuranye, ntabwo wamenya ngo ninde watanze iyo fuite. Icyo ni icyambere. Nkeka ko n'igihugu ari nacyo gifite buriya ubushobozi bwo kumenya aho iyo fuite yaba yavuye kurusha uko ngewe nabimenya. Ariko ku bandi bavuga ko bandika bakandikira inzego ati se si ikibazo rwose. Icyo ntabwo ari ikibazo. Impamvu mvuga ko atari ikibazo nuko inzego z'igihugu cyacu turazizera. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Burya iyo mvuze gutyo nicyo ari ikintu gikomeye. Iyo umuntu yanditse ikintu muri kwa cya cyizere tuzifitiye, zirashishoza zikareba icyo yavuze, asanga arafite ukuri bakamuha ukuri kwe, bafanga nta kuri afite nabwo bakamusobanurira. Nabwo rero ça fait partie yo ibyo tuba turimo kubaka nyine. Nibyo ndabyo burya ni byiza nkubaka kanya byibura tuzi ubuyobozi bwa Rayon Sport bwemewe n'amategeko. Wenda yatandikwa zya mapuro abantu bari kugumya muri icyo kintu cyo kumenya ngo ninde. Umwe akumva ko ari umurepresentant, akumva ko ari umurepresentant, ariko kuko twandikiye inzego ziri za regulator zishinzwe kudufasha kumva amategeko, ibyo byabaye clear. So nkavuga rero ngo kwandika ntabwo ari ikibazo rwose, kandi nicyo umuntu wese yakwandika. Ku ruhande rwacu nk'ubuyobozi tuyizeye yuko twagisubiza kuko ibintu byose biri clear. Hanyuma ubanye gute n'ikindi kibazo na kariya kanama ngishwa na inkima karya kariswe ngishwa nama kari kakweguje nyuma yaho bavuga ko ari bitaragenze neza. Uyu munsi none ubanye gute na bariya bagabo n'icyo ngo se bone karacyariho bone kariho karakora nicyo gari gufasha Rayon Sport muri iyi minsi.
reka ngira icyo nkosoraho kariya kanama ngishwa nama ntago kigize kanye gusa wenda abantu bamwe mu bakagize bafatikanyije n'abandi wenda bagerageje icyo kintu barabikora. Ibyo rero nibyo njya mbwira abantu ko burya umuntu wese agira uburenganzira bwe. Reka mbaye urugero rwa hafi. Hano hirya muri Kenya nigeze kumva amakuru umuntu witwaga Raila Odinga atumiza abantu abashyira muri stade arahirira kuba perezida w'igihugu, ariko nyine yararahiye abantu bamukomera amashyi arataha. Kurahira ni kimwe no kuba umuyobozi ni ikindi. So n'umurongo n'ubuyobozi bw'igihugu butwereka ubuyobozi bwemewe. Ntekereza yuko n'abo bantu nabo bari muri uwo murongo twahawe n'igihugu. Uko tubanye rero ni nk'ibisanzwe n'ubundi. N'abareyo niba ari abakunzi ba Reyo ni byiza, niba ari abanyamuryango hari ibyo basabwa kuzuza, niba kandi nabwo bakunda Reyo hari ibyo bakagombye kuba bayikorera, cyane cyane ku icyo duhuriye twese ni Rayon Sport. Ntabwo duhuriye kuri Sadate cyangwa ku wundi, ariko navuga ko icyo duhuriyeho ari Rayon Sport. Icyo warumbajije niba hari icyo bamfasha, nicyo badufasha ubu iri kwiyubaka, kugura abakinnyi, imishinga nk'akanama ngishwa nama ku giti cyako bo ku giti cyabo, umuntu ku giti cye abakagize ndumva muri iyi minsi wenda bafite ubundi bazabikoramo, ariko kugera ubu ngubu ndumva nta kintu mu buryo financier nta kintu baradufasha, ariko mu buryo bw'ibitekerezo wenda bazabiduha. Ntawamenya, ntarirarenga igihe cyari kinini muri recruitment. Ntabwo gatira impungenge ko bataza ngo musenyere umugozi umwe kandi ari abagabo muri Rayon Sport. Ntabwo byantera impungenge kuko hari ikintu twubatse muri Rayon Sport abantu bashaka ko banahindura iyo myumvire. Yewe Munyakazi Sadate cyangwa se n'undi ntabwo ntegetswe guha amafaranga yanjye Rayon Sport, bikora kubera ubushake bwanjye. Iyo ndi umunyamuryango hari contribution zo ziri itegeko nk'umunyamuryango, ariko ibirenzeho hejuru y'ibyo ngibyo umuntu abikoze biba byiza, atanabikoze ntabwo wabimugayira. Ni nayo mpamvu bitantera ubwoba, kuko niba badafite icyo barimo gukora aka kanya nteganya ko ejo wenda bazagikora, ariko ibyo ntabwo byakagombye kuduhangayikisha. Ni nacyo nshaka yuko abareyo bumva yuko tutagomba kubakira Rayon Sport ku muntu. Sadate twumve yuko ari we byose muri Rayon Sport, twumve yuko abuzemo byakwangika, ahubwo twubake systeme yacu igira uko yubaka ibintu byayo, ntidushingiye ku muntu, kuko uwo muntu usagiye ejo byagenda bite. Ko njye ndi perezida wa Rayon Sport ntabwo bivuze ko ningenda Rayon Sport izasenyuka, izakomeza ibeho, ahubwo twubaka uburyo igomba kuzabaho bidashingiye ku muntu uwo ari we wese. Ni benshi bari kugenda babaza ibibazo. Yavuze ati ubwawe perezida wigeze kwitangariza ko iyo abo uyobora batagushyigikiye, perezida mubo uyobora ariko umuntu wese uzaza akanyereka ati ngiye mfite uyu murongo, akaza nk'umugabo umaze iminsi numva mu ikipe yindi, asanga akagura bisi, akagura abakinnyi, akagira gute, ngo akambwira ati Sadate gura, namubwira nti dore intebe ngiyi yicare mugira vuba. Ariko umuntu kuzana amagambo gusa ngo igura nta n'ikindi gikorwa. So mu magambo make reka tureke amagambo ahubwo tujye mu bikorwa. Uzaza afite ibikorwa rwose akambwira ati ariko ibikorwa byanjye birashaka iyo ntebe yawe, njyewe iyi ntebe nayigiyemo ntanabiteguye, no muri plan zanjye nta nubwo nari nabiteguye, nta nubwo intebe nzapfiramo by the way. Mfite igihe ngomba kuyiviramo,
ariko niwaza wese akanyereka porogaramu nziza cyane ya Rayon Sport itwishyurira, ituzanira bisi, ikatuzanira abakinnyi, ikaduha amamiliyoni hariya, namubwiye ati nyakubahwa ngwino ufata intebe tugushyigikire, nzanamujya inyuma mukomere mu mashyi namuhe ibitekerezo byanjye byose. Ariko abantu kuzana rumazi, kuzana amagambo gusa ntabwo ari cyo cyatwubaka, tugomba kureba ibikorwa nk'uko. Hanyuma mu bindi bibazo uyu nguyu arabaza ati umuterankunga bari kumva muri ekipe ya Rayon Sport cyane cyane ngo iduka rizajya ricuruza imyenda ndetse n'uruganda muzakorana ruzajya rubakorera iyo myenda n'uruhe, ngo iyo deal igeze hehe? Hanyuma ngo nibo baba baragize uruhare mu ikorwa ry'umukinnyi mwaguze nk'ukora muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umwishwa de Ball yitwa Alex Nyako. Ikintu natangaza kuri umufatanyabikorwa unya nubwo tugisinya amasezerano y'umuterankunga iyo etape Rayon Sport amasezerano yasinywe, hari umwekipomansiye wo ku rwego ufite icyicaro mu Burayi, mu gihugu sindi bukivuge, twamaze kujyana amasezerano yuko azajya yambika ekipe ya Rayon Sport, afite ibyo azajya aduha, ariko ikiri nini muri ayo masezerano uko azadushingira iduka rizajya ricuruza ibintu byakure mu rugo ruganda. Ni gahunda ndende muri ya development twihaye yo kubaka Rayon Sport ishingiye ku bukungu nka secteur d'activité économique. Tugisharinga no mu ekipomansiye akagira ibyo afata natwe tukagira ibyo dufata, nuko nitukorana neza mu myaka 3 twasinyanye bikagenda neza, hanyuma yaho ashobora kuzafungura uruganda rwe hano mu Rwanda. Bizaterwa nuko twebwe tuzamuyeka y'ukuri aho rwose ndemeranya nawe 5-5 turibwana ku musozo tukuri kunzi ko ufite izindi gahunda z'ingenzi kandi wenda zirimo n'izo zo kuza kubaka Rayon Sport. Ariko tubona ku musozo hari ikibazo bari bambajije nagiye ku ruhande, ariko ubwo uri flexible mbona wemera gusubiza ibibazo byose. Barabaza ati ibihe uciyemo nka Sadati nta ngaruka byakugizeho we ku giti cyawe na business yawe ku giti cyawe n'umuryango wawe, aho yaba ayo magambo mu itangazamakuru yaba abafana ni byinshi ngira ngo nawe urabyumvise, nta ngaruka byakugizeho president? Reka nyisubize wenda mpaye nk'umunota umwe kugira ngo ngire icyo ndambura. Buriya rero ibintu naciyemo ahubwo byaranyubatse cyane, byaranyubatse binyereka yuko l'homme de valeur il est toujours l'objet de discussion, de critique n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Kuba rero mu itangazamakuru ryo mu Rwanda 99% ryaramvugagaho, byanyerekaga nyine ko ndi l'homme de valeur. Ntabwo mwari kumvugaho ntari l'homme de valeur, mudafite icyo muvuga. Benshi baranatebyaga batahubwo bazagushakira igihembo kuko watanze amakuru mu bihe byari bikomeye. Byanafashije abanyarwanda
kubona ayo makuru. Icyababaje gusa nuko amenshi yari amakuru ari fose, ari amakuru atari yo. Icyo mvuga rero, kera reka turebe duhere kera cyane, tujye ku muntu witwa Ibrahimu ni intumwa y'Imana. Abantu baramufashe bamujugunya mu muriro, bari bazi ko agiye gushya agakongoka, ariko uriya muriro wabaye amahoro n'umugisha kuri we. Nanjye abantu rero barafashe barantuka, baransebya, bangira ibiganiro, bangira ikiro ry'imigani. Ni rero ku rundi ruhande ahubwo bikanyubaka, abantu bakavuga ati ariko uwo muntu utukwa n'isi yose ni muntu ki? Ese nibyo koko ibyo bavuga? Aka kanya kuba nicaye hano nuko ibyavugwaga bitari byo. Umva ku rundi ruhande byaranyubatse, ariko nk'umuntu ibyabaye biba bibabaje, ndetse cyane biba bigira aho bitusha umuntu ku mutima. Ariko nanone kuko dufite icyerekezo cyiza, dufite igihugu cyiza, ukavuga uti nizeye ubuyobozi bw'igihugu cyanjye, nizeye igihugu cyanjye, nizeye identity yanjye mfite, yuko ibi byose hari abazayungurura bakabonamo ukuri, kandi ukuri kugatsinda. So navugaga rero nti byarambabaje, ariko kubera icyo naharaniraga cyitwa Rayon Sport, narakoze resistance y'ibyo byose kugira ngo ukuri naharaniraga guteshuha. Wenda iyo mba ndi mu binyoma nari kujegera, ariko kuko nari ndi mu kuri narushijeho gushikama ndetse no gusenga Imana cyane, kandi n'Imana yarabinyeretse, n'igihugu cyanjye kiranyiyereka, ndushaho gukomera mu mutima wanjye no mu bitekerezo byanjye. Kandi nanavuga n'aka kanya yuko umurongo dushyira kuri Rayon Sport ntabwo tuzawuvaho, kuko tubona ko ari umurongo ukwiriye Rayon Sport. Ufite icyizere cy'uko ejo hari Rayon Sport haraburiya, aheza haraburiya uri ku rwose. buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport, abareba duteze amatwi ni benshi mu Rwanda no hirya no hino ku isi, urabaha icyizere ki? Hari bamwe bacitse intege, ntabwo ari ibanga. Reka mbabwire ikintu kimwe, wenda tunasoza, abakunzi ba Rayon Sport, ba sportif bo muri iki gihugu no hanze yacyo. Rayon Sport irimo kwiyubaka, bitari bya bindi byo gutwara igikombe umwaka umwe ubundi kagwa. Turimo kubaka Rayon Sport izaba ekipe ikomeye mu Rwanda, mu karere no muri Afurika. Ntabwo waba ufite population nk'iyo ufite ya Rayon Sport unanirwe kubaka ikintu gifite gikomeye. Rayon Sport turimo kubaka, tushyira ku murongo, turifuza yuko izaba ari ya yindi ifite continuité, igomba gukomeza ikabaho, ya yindi izaba ifite structure, ya yindi izaba ifite umurongo ngenderwaho, ya yindi izabasha kujya ihura n'ayima ekipe y'Abarabu n'ahandi, ikaba yabasha gukompeta nayo. Ntabwo twubaka Rayon Sport uyu munsi umwe cyangwa uyu mwaka umwe. Ibyo rero birasaba kubaka fondation. Iyi fondation niyo turimo gukora aka kanya, ishingiye kuri gukorera mu mucyo, kubazwa ibyo dukora, kwemera yuko ibintu bigomba kugira inzira bigomba gucishwamo. Nitumara kubyubaka bizaba Rayon Sport ikomeye. Niyo mpamvu turimo kubaka Rayon Sport y'abana, turimo kubaka Rayon Sport ifite abana bayikinira. Uyu mwaka tuzadufite Rayon Sport, tuzadufite Rayon Sport, tuzadufite n'amajinio. Uyu mwaka Ibyo bizatangira uyu mwaka wenda tuzafata iyo ikipe B dushaka aho tuyijyana tuyishyira abakinnyi bakina, ariko izaba ari abana. Uyu mwaka turifuza gutangira icyo twise Rayon Sport for future, aho football yacu izashingiye kuri iyo project dufite. Tuzakora n'amashuri, aho tuzafata amashuri 5, kuvuga ishuri rimwe muri buri ntara mu mujyi wa Kigali, tugashyiramo umutoza, tugatangamo ibikoresho, tugashyiramo amatara y'abana, bakajya kuri iryo shuri bakiga, barangiza bakigishwa n'umupira na wa mukozi tuzaba twoherejeyo. Abo bana mu gihugu cyose nitumara kubabona, tuzajya tubawohereza mu makipe anyuranye, bagenda ari abana ba Rayon Sport bafite uko bigishijwe umupira. Ntabwo umupira wenda pati nkeka yuko mwize mukajya muri kaminuza, ariko ntabwo mwahereye muri kaminuza mujya mu kiburamwaka, mwahereye mu kiburamwaka mujya muri kaminuza. Bivuga ko na football ntabwo tugomba kuyifatira yuko Rayon Sport izajya ikinisha umuntu tutazi aho avuye from nowhere. No, tugomba kugira aho dutegurira umwana. Umupira urigishwa nk'uko wize gusoma no kwandika. Ibyo bintu uko ari byiza, Perezida, bizatangira kajyanye Ni project tugomba kurushinga igatangira n'iyi season.
amashuri y'abana natangira hari ibigo bitanu tuzahitamo, hari condition tuzashyiraho. Ikigo kizajya cyemera kuduha imyanya y'abo bana, ikigo kizajya gifite byibura ibikorwa remezo by'ibanze nk'ikibuga, ibisigaye natwe tubibakorere, tugende twigisha abana byibura 30 muri buri shuri, nibarangiza bazabe umupira w'ejo. Ibyo nibyo tuvuga ngo turarerera Rayon Sport, ariko igihugu abana bazakinira ekipe kuko yaba igihugu yaba n'andi ma ekipe ndetse na Rayon Sport, abo tukazababyazamo n'umusaruro bakoherezwa hanze y'igihugu kugira ngo babashe kubaka Rayon Sport, ariko nubaka ubukungu bw'igihugu banaserukira igihugu. Izo nizo viziyo dufite rero zirambye, ahantu iminota irenda kurangira, ahantu tutekereza ngo niba twakoreshaga recruitment ya miliyoni 100 buri mwaka, izo miliyoni ushobora kuzigabanyamo 3 ukadevelopa abo bana bawe kugera aho bizageraho noneho abana bacu bazajya baba bafite aho bavuye kandi bafite barigishijwe umupira koko, atari ibintu byo kubafatira ku rwego rwo hejuru. Urakoze cyane Perezida Munyakazi Sadat, urakoze kuri uwo mwanya duhaye, urakoze ku bisobanuro uhaye abari hirya no hino ku bibazo bagendaga bibaza. Uko biri kose twagerageje kubicishamo amaso n'umwanya munini tuharira ibyifuzo n'ibibazo by'abafana. Barako rero hari ubundi twakabaye tuganira, hari n'ibibazo byinshi dusize kubera ko umwanya ni muto, wanatubwiye ko ufite izindi gahunda ugiye gusimbukiramo. Reka rero tukureke ugende uzikora ubwo umunsi kundi tuzakomeza gukurikirana amakuru mu ikipe. Gusa nsaba bareye kwibuka ya kodi akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 ibihumbi 8 urwego. Iyo code iraza kudufasha ibyo byose dutekereza, aho buri muntu wese azagira uruhare mu kubaka Rayon Sport twifuza. Murakoze cyane, kugira umunsi mwiza. Reka tubanze dufate kandi karuko turaje dukomeza gusema kandi makuru make asigaye. Amakuru abarangira